montagne. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nje ndi barafinda sechipo Fredi umunyapolitike mwiza wa mahoro ufite impamvu nziza nyinshi 200 kubw'umwihariko w'u Rwanda. Nkaba mfite n'izindi mpamvu nziza nyinshi 200 kubw'umwihariko nanone wa Afrika ugereranyije n'isi yose zayobora izo 200 u Rwanda neza nta nkomi tukazamura umukene tuzamura abakire n'abakene abakene bakazamuka n'abakire bakazamuka tukazamukiranira hamwe twese tukazamurirana hamwe tukagenda tuzamuka ku gipimo kimwe. Bityo rero ni muri urwo rwego Perezida wa Rudange Barafinda Sekibo Fred nafashe ikaramu nandika ishaka Ruda nshinga ishaka Ruda n'Abanyarwanda biyemeje kwitwa Abaruda n'Abarudakazi n'abana babyaye bakitwa uturuda duto tutarafatiranga mu n'abandi babyawe n'abatarabaruda bifuza Ruda bayikunze bifuza kuzayijyamo nibafatiranga muntu bakaza biyandikisha n'abo bana b'abatarabaruda nabo n'uturuda duto tutarafatiranga muntu. Bityo rero iyi Ruda ni ishyaka rya politiki ryavutse ryivukiye nka perezida waryo wa Ruda yavutse yivukiye yifatiye impamvu zose zagoye abanyarwanda mu gahanga muze kuzihindura mpindure ibigoye mbihindure ibigori tugaburira abashoje. Byari rero kuri tariki 14 z'ukwa karindwi igihumbi kimwe byari 2015 nimugoroba ubwo inteko y'abadepite n'abasenateri bazaga hano mu murenge wa Nyarugunga akarere ka Kicukiro ku mashuri abanza n'ayisumbuye hafi y'ikigo cya gisirikare cya gikomando hani Kanombe ku mashuri ahari ya groupe scolaire ka Kanombe badepite n'abasenateri bari baje ku mpamvu yo guhindura itegeko nshinga baje kwigisha abaturage ngo batwigishe duhindure itegeko nshinga kandi tw'abaturage tumaze kurireba neza itegeko nshinga ryashinzwe kubw'ineza y'igihugu cyacu bitewe n'amateka cyari kivuyemo n'abanyarwanda amateka bari bavuyemo. Iryo tegeko nshinga rigamije kuzana unity and reconciliation, ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda. Bityo rero tumaze kubona ko iryo tegeko nshinga tushingiye ku ngingo y'ijana n'imwe bari bagamije guhindura twasanze ko iyo ngingo ariko bayiyanditse.